ibicuro birashize. Ye babawe iyo nasenzira ncumije. Nahoraga mpfukama ndimo gusenga Imana, imbavu zikambaza ngo ese urundi rubavururiye. Nanjye nkazibwira ngo mumure nzaruzana, nkabyuka kare nkazindukira ku muhanda, nkajya ku miharuro yo mu tugari no mu mirenge, abahisi n'abagenzi batambuka nkakwitiranya. Muraho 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 neza, amakuru yanyu se. Iya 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 iya, kwibeshya bibaho mu buzima. Ko nabamenye se bitu. Ibicuro bikansaza umutima ugahaba. Mumbabarire, nabitiranyije n'umukobwa w'inshuti yanjye. Sawa rero mwihangane. Asigara nigunze nabuze ko na ruguru. Abakunyuzeho bose bakubazaga icyo urwaye ukabihorera. Aho nageze mburi igisubizo cy'ibibazo byanjye, nibuka ko Rurema ari we Data ushobora byose, ndamuhamagara. Imana Eliya yasenze ukamanura umuriro, nanjye ndakwemera n'abangura bemeza bagahinduka baswa. Namenye ko wemeje Farawo n'abakonikoni be bose, basebera imbere ya Mose bose barayamanika. Vuga ibigwi byayo nayibyumvise iranezerwa, iza kunsura nyitetera impande maze iranterura irambaza ngo urashaka iki. Aho kuyisubiza nkarira nkerekana imbavu, niwimbaza ibyuzi nzikuru muhanga cyane. Itumura mwana wanjye uzongera kurira, impereza agasaro keza igira iti igisubizo kiranga. Rituje maze irambwira ngo kebuka ibumoso bwawe, maze mpindukije amaso burana inseko ye. Ibicuro byancuraga guhera ubwo birashira, amahoro yo mu mutima guhera ubwo araboneka. Nkwihereje ikiganza ati mukundwa mbabarira, subira imuhira iwacu mbanze nsezere ku babyeyi banjye. Mbwire papa wambyaye ko nabonye umukunzi wanjye, mbwire mama wametse ko nabonye umukunzi wanjye. Nanjye mfata inzira njya kubwira ababyeyi ko nabonye urubavu rwanjye. Nimuzamerekeze mbereke arasa n'agasaro keza karabagirana, arasa n'akazuba keza kakibera inka. Navuze ko nzamuzana ku manywa y'ihangu, hagati y'inshuti n'imiryango tugasangira ibyiza, tugashimira Imana ikiza agasonga ko mu rubavu. Igasibanganya imva z'abanzi baducukuriye, maze igaca kanzu. Igasibanganya imva z'abanzi baducukuriye, maze igaca kanzu.
igakusanya imivumo yose abanzi batuvumye maze ikayihindura umugisha igakusanya imivumo yose abanzi batuvumye maze ikayihindura umugisha